nafashe icyuma nka saa 2 z'ijoro ndagenda mu isoko. Iyo nze kugira uwo mbona ntabwo ndabahisha, ni nawe nagambiriraga kwica, nta kindi. Ntabwo si ibyo gusa yaretse, ahubwo we yashatse no kuza arankomeretsa mu mutima, akanyereka ko yajanye umugabo wanjye kandi akabyereka n'abandi bose. Mu bo twasenganaga twanaririmbaga b'inshuti, uwo nitaga inshuti yanjye ni nayo wamutwaye. Nanje mbwira Imana nti nimba ari cyo gihembe impembye, nti nta kindi usibye kwica uwantwariye umugabo, nti nanje nkiyahura. Imana irangije irampobora, inkura muri bya bitekerezo bibi nari mfite. Ubu ndimo ndatujije mu mutima wanje, nta kibazo mfite. Yewe n'uyo duhuriye ahangaha ye numva nta kibazo, numvishije ibyambayeho n'abandi bose byabayeho kuko turi mu isi. Gusa ikintu ndindiriye, amina, haleluya, amena. Ubuhamya bwanje nari ngiye gutanga ntago ari ubuhamya, ahubwo ni ibigeragezo byangwiriye. Ku cyumweru nasabye ijambo ngo ngire icyo navuga kubw'ibyo Imana yari imajije kunkorera. Bambwira ko ndabivuga uyu munsi, ariko niyo mpamvu nakomeje kwicara, narinzi ko ubwo ngubwo wenda hari barabimpa nyuma. Pasiteri yavuze ijambo ku cyumweru, ndangije numva ari nkomanze ku mutima. Ubuhamya bwanjye bwari burimo no kwihana, kuko muri iyi minsi nari mfite umugambi mubi wo kugambirira kwica, ariko ndashima Imana ko yangaruye mu rugo mu bundi buzima, insubiza ahandi hantu. Ku cyumweru igihe tuja kwa pasiteri, navuyeyo numva iryo joro iyo satani ngaba igitero iranyihebesha, haja ndumva amajwi yo kwiyahura, ayandi Imana ikaneshereza. Ndangije ikintu nahisemo kuvuga ngo unteze ibigeragezo, unteze ibyago, icyo nahitamo ni ukumwica. Namara kumwica nanjye nkiyahura. Nafashe icyuma nka saa 2 z'ijoro ndagenda mu isoko. Iyo nze kugira uwo mbona nari kumugambirira nabi. Nageze mu rugo nsanga abana banjye bari hanze, ndavuga nti Imana, uyu munsi nagusenze, iyo tuvuye ko dusenze Imana ukatubya kutugiriye neza, none njyewe nibungiriye neza. Ntabwo ndabahisha, nahuye n'ikigeragezo, kandi ikigeragezo nahuye nacyo cyari icy'umuntu twabanaga w'inshuti yanjye nasangiraga nawe, yagira ikibazo akanyitabaza. Naramutabaye, ariko we ntabwo yabyishimiye. Yifuje ko ibyiza yantwarira umugabo akamujana. Ni nawe nagambiriraga kwica, nta kindi. Ntabwo si ibyo gusa yaretse, ahubwo we yashatse no kuza arankomeretsa mu mutima, akanyereka ko yajanye umugabo wanjye kandi akabyereka n'abandi bose. Narakomeje ndihangana, ndavuga nti uru rusengero turasenga, ariko abarusengamo ni ibibazo. Nazanaga ahangaha n'umutware wanjye n'umuryango wanjye gusenga, turaza gusenga, ariko satani we ntiyabyishimiraga. Mu bo twasenganaga twanaririmbaga b'inshuti, uwo nitaga inshuti yanjye ni nayo wamutwaye. Nanje mbwira Imana nti nimba ari cyo gihembe impembye, nti nta kindi usibye kwica uwantwariye umugabo, nti nanje nkiyahura, nti nta kindi. Ku cyumweru rero ku mugoroba
ku cyumweru pasiteri yarampamagaye, hari ibyo yambwiye ngira n'ibyo nanjye mbwira Imana ku mutima wanjye. Imana irangije irampohora, inkura muri bya bitekerezo bibi nari mfite. Ubu ndimo ndatujije, mu mutima wanjye nta kibazo mfite. Yewe n'uyo duhuriye aha ngaha, njye numva nta kibazo, numvishije ibyambayeho n'abandi bose byabayeho kuko turi mu isi. Gusa ikintu ndindiriye, ibyo bintu nubwo Satani yazaga kubinyongorera, ariko hari n'isezerano nari mfite nagendanaga n'ibanga. Icyo kintu nari nshatse kubabwira ku cyumweru. Izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Imana yacu itugirire neza cyane, kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro, kuko Imana yacu ari umukozi w'umuhanga. Haleluya. Ni ukuri Imana irareba. Hari abantu bavuga ngo Imana ngo ntabwo ivuga, ngo biriya bintu abarokore ngo bagira ngo barabeshya. Yewe twari twararanye ye mubyeyi. Imana igaragaza ibya ziriya nkoni wabaga wikinze uvuga ati mubonye namukebanye n'ibituga agakubita hasi, uyu mupanga wandika icyuma nakimutera, abundi akavamo umwuka, niba ari ugupfa nanjye ngapfa, ubundi ntako napfuye ntacyo nyiramira. Si uko wabaga uri muvuga ibyo byose ubigambira twari kumwe. Imana yabigaragaje iravuga, Imana yabigaragaje irabona. Erega irareba ntiye